Birakongoza. Noneho buri nkuru turize. Noneho kuri ya video y'umusogenge ngo Yamana n'umugore we, ngo noneho ngo ari kuvuza umwumbu, noneho ngo harahiye. Jesus. Ngo na n'ubu Abanyarwanda, nyuma yo kubona videwo ya Yamana arimo arasatura umwembunda cyangwa se gukubita umuswagege, bamurakariye, ngo atari uko wenda yari amaze igihe atabaha akagoma gashyashya, ngo atari n'uko wenda ngo adaherutse kubaha videwo y'indirimbo wenda runaka muzo yasohoye atarakorera videwo, ngo atari n'uko wenda babonye videwo yasohotse hanze Yamana arimo arasatura umuswagege, ahubwo ari uko bayirebye barangiza bagahita bikubita mu gahanga, bakavuga ngo imbaraga yashyize mu muziki akagera ku myaka 4 atarabona hit, ngo iyo azishyira mu bintu byerekeranye no guhina akagongo no kugatugarika no gukubita umwembuna no kuwuswasanura. Wetin be this? Wetin be? Ngo aba ari we muntu bashyize ku izina bita Gapfisi Diamond amazeho imyaka igera kuri 5. Uti byagenze gute rero? Ngo ubundi mu mezi 5 byari biri kunugwanugwa yuko umuntu bita Yamano bashobora kuba baramaze gutakira videwo yarimo arasasanura umuswagege, ngo ariko ibyo bintu bikaba byarateje inkomyi nyinshi, ngo dore ko igihe twari tuyitegereje itasohotse. Amakuru akavuga yuko ngo kariya gafilime kari kari gutunganywa, ngo amajwi n'amashusho azasohoka ameze neza, ngo bitarimo ka kandi ngo ntugatinye kavuye iwacu. Abandi baravuga bati Yamana akimara kumenya ko ari umuntu uryamanye videwo yarimo arakumbagaza umuswagege n'umwumbuna, ngo yahise ajya kuri RIB arababwira ati: "Nyamara hari umuntu ushaka gusohora videwo yanjye ndi kwisabaganya." Ariko hari ntashonje. Mumurebe kandi mumwiteho, nisohoka muzahite mumufungisha. Ngo ibyo byatindije iyo videwo imara amezi 5 idasohoka, ariko uyu munsi ubu tuvugana byarangije kugera hanze. Ushobora kwibaza ngo iyo videwo abantu bari kuyicakira gute rero? Ngo ubundi bitewe n'uko ngo hasohotse itegeko rihana umuntu usharinga amavidewo n'amashusho y'urukozasoni n'amajwi, ngo ibyo bintu Abanyarwanda bari bamaze kubimenya yuko n'uwo bayisangana muri telefone ye ngo bahite bamufunga. Ngo ariko Abanyarwanda iyo barimo barishakira videwo z'urukozasoni nta kintu cyabahagarika. Ngo bagerageje uburyo bakoresha tekinoloji ihambaye, bitewe n'ukuntu iyo videwo irimo ibintu bikomeye cyane n'utumanyeri dukabije, ngo baravuga ngo nta muntu bazigera basunikira videwo. Ngo bagusunikira aga QR code, warangiza ugasikana, ngo ugahita wibonera umuswagege barimo barawubabayikisha. Ngo hari n'abakomeje kuvuga ngo urubyiruko rw'i Nyarugenge ruragororokerwa, ngo mu gihe Abashinwa bari busy bari gukora inkingo n'ibisasu bya kirimbuzi, ngo Abanyamerika bari busy bari gukora ibyogajuru, ngo ab'i Nyarugenge bo ngo bari busy barimo barashaka uburyo bworoshye bunameze neza bwo gusunika videwo ya Yamano ikagera kuri buri Munyarwanda mu buryo butagize icyaha. Ako mana! Ngo ubundi ino videwo mbere y'uko isohoka cyari igitondo nk'ikindi, izuba rirasa, ngo uwaboye abyuka afite ibikuraje byinshi, yiborosa, ngo akubita akabiza umugore we ati: "Ntabwo nari nzi ko nararanye n'izuba rirasa." Ngo ariko abanza kuhindanyamo iyo bita B1 gin, ya yindi nini, ngo arenzaho n'ikintu bita Super Commando kugira ngo yongere akabaraga nk'ibisanzwe. Nyamugore arangije aramubwira ngo: "Ko mbona urimo uragenda witeramo ibyongera imbaraga, ugiye gukora iki?" Jesus. Ngo waboye aramubwira ati: "Mada, uyu munsi ntujye ahantu kure cyane, turi bukore challenge ya Waboy Move." Ngo nyamugore yamusanze mu cyumba, ngo Yamana inzugi zose arasatira, amusundurira ku buriri. Ngo muri video hari aho yamubwiye ngo: "Iyi niyo ya challenge ya Waboy Move wambwiraga." Ngo nyamuhungu arangije arisekera, atangira kugenda amusokobeka. Ngo abatagiriwe amahirwe yo kureba iyi porno ya Yamana, Ariko hari ntashonje. nako videwo yo kubaka urugo, ngo ngutu udukoryo twayiranze. Ngo hari abantu barebye Yamano baravuga ngo kavuna umuheto uko ungana si ko ungana, ngo kuko Yamano niba umutwe n'ibihimba byose bifite ibiro 50, ngo 25 ngo ni iby'umuhini cenje ikota ryamanye. Abandi bati ntabwo bari bazi yuko umwana ungana kuriya ufite igihaha kingana kuriya, ngo 90 yose yayimara ari ku muswagege, nyamara mu Bushinwa. Iminota 90 baba bamaze guproducinga imodoka byibuze nka 62 zizaza muri Afurika, tukanabishyura amafaranga yacu. Imbaraga ngo dukomeze gushyira mu mibonano ngo ni nyinshi cyane, tuzishyize mu bindi bikorwa nk'u Rwanda rwaba urwa mbere, Amerika igahagarara. Ngo iby'icyo gikoresho cya Yampano cy'ubwubatsi byo ntabwo ndi bubigarukeho, ngo ahubwo nakubiswe n'inkuba mbona gikubise mu muswagege kigahenengera, ngo kandi n'uwagihenengejemo tukabona nta kibazo na kimwe abifiteho. Kandi turavuga tuti ngindi mpamvu yo gutinya igitsina gore, afite udukoryo twinshi, ngo kuko twebwe ntabwo dushobora kuba twiyumvishaga uburyo uriya mukobwa ngo yafashe iriya miriya Yampano, yarangiza akayihorobya yose, akagumya nta kibazo afite, ari no guseka. Nyakubahwa Paul Kagame, abayobozi mwese muri kunyuma, banyita Nyiramajyambere Esperance, umwana ngo abakurikiranye iriya videwo nanone kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa 41, Wetin be this? Wetin be bavuze this? ngo imbaraga zose Yampano yari ari gukoresha, ngo biriya bintu ngo ntabwo ari ugukora urukundo, ahubwo kwari ukuritagura. Ngo abandi baravuga ngo iminota 41 uri hejuru y'umwana w'umuntu, ngo ahubwo abene Adamu barakomera. Ayiwe, ubu se koko Yampano ibintu by'imiziki arabyihorera, agiye gutangira kwikinira porno? Abanyarwanda kandi bakomeje kwibaza ngo izi mixtape se z'imibonano mpuzabitsina, iyo Yampano zifashe zijya hehe, ukazifata mu buryo bwa giporofesiyoneri nk'ufata match y'i Burayi, ngo agafata inguni zose agahindukiza nk'aho rwose ariya mashusho hari ahandi hantu agomba kwerekeza. Yaba afite imigabane muri Brazzers se? Reka ntangire mwiyumvire. Ese reka ndebe. Reka ndebe mani, wajya ufajya gufata video ukambwira. Iyo ndi gukora sex ni apana kwisohoreraho, nitumaho. Nawe urakabije. Noneho yama ufite ikibazo ngo iki yama wabaye? Uzi ko hari umuntu ushobora kugura video yawe y'ubwambure miliyoni 10, garebere ukuntu rwose we byamushobokeye ko Irene yivuyeyo, Irene yivamo gute? Ego. Yarangiza akabyigana, we nta umuntu bari kumwe, we wenyine akabyigana. Niwe gute utatwita?